Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezo nandi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye urebe munsi ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze biyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha abikomeze bibane namwe ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona ku mashusho n'ubukwe budasanzwe n'ubukwe bukomeje kugenda butangaza abatari bake akaba ari ubukwe kuri ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga bukomeje kuvugwa mu buryo butandukanye nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye tubabwire byinshi kuri ubu bukwe aho kugeza ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku rubuga rwa ita bukomeje kugenda butangaho ibitekerezo ndetse bukanavugwa mu buryo butandukanye gusaba ubane natwe usobanukirwe byinshi kuri ubu bukwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye ngusabe urebe munsi ya video kandi kuri buti tukuru kore subscribe maze biyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda zitandukanye tugenda tubagezaho hari kwa gatandatu ku itariki ya 14 Gicurasi 2022 abantu babarirwa mu magana bakaba barateraniye mu mudugudu wa Ruguma muri paruwasi Kikoni mu ntara ya Ntangamo ubwo umujyanama w'inama y'akarere y'abafite ubumuga bwana Patrick Rwakabari yasezeranaga n'umukunzi we Marie Bona ibirori bikaba byarabereye mu gihugu cya Uganda abantu rero bakaba barakomeje kugenda batangarira ubu bukwe nkuko bikomeje kugenda bigaruka ndetse binavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye abakundanye rero bakaba barasezeranye kuri katedrale ya Saint Matthew Kasyamake akaba rero ari nyuma yuko nyuma yo gusezerana baraje kwakirira abashyitsi babo mu rugo rwabo ruri ahitwa Iruguma mu gihugu cya Uganda mu muhango wayobowe na Bishop wa diocese ya Nkole ya Majyepfo akaba Musenyeri Revera Nathan Ahisimbugwe akaba rero na bwana Rwakabare na Mary asezeranye imbere y'abantu barenga igihumbi bari barimo umunyamabanga wa leta ushinzwe abafite ubumuga muri ministeri y'uburinganire Madame Helen Asomwani Musenyeri Anatan akaba rero yaragize ati uyu ni umwanya ukomeye akanya ko kumva Imana ifite igisubizo ibintu byose dufite kuri iyi si aka kanya nakanya ko kwerekana ko twese tungana imbere y'Imana Imana yaturemye mu buryo bumwe muri twe bumva ko hari ingenzi ni imbere y'abandi ariko ikintu cyonyine kidutandukanya ni imitwe yacu iyo ufite umutwe uba ufite byose iyo umutwe wawe ukora ureka ibindi bice by'umubiri ugahitama akaba rero ari ijambo ryavuzwe na Musenyeri mu muhango wo gusezeranya abangaba Musenyeri akaba yaravuze ko ubumuga butagomba na rimwe kuba urwitwazo rwo kunanirwa gukora ugasabiriza kuko abagerageje gukora mu by'ukuri Imana yagiye ibasubiriza mu masengesho yabo nyuma y'isaha n'iminota 25 mu rusengero umuhango w'ubukwe wararangiye maze Madamu Asomyo n'inshuti ye Rwakabare akaba rero yari yanasezeranye n'uyu mudamu ariko Madamu Gloria kamba yanjye ashyikiriza bwana Rwakabare akaba yahanyuma baragiye bagirana ibiganiro mu rusengero bakaba rero byari byishye mu bidasanzwe muri uyu muhango uyu mudamu Asmayo akaba yaragize ati ni ishema rikomeye kuba muri uyu murimo w'amateka kuko igihugu cyose ikizamenya ko ubumuga budasobanuye kudashobora ko umuntu ufite ubumuga adashyingirwa ahubwo ko ashyingirwa ndetse no mu rusengero Rwakabare uri ishema ryacu akaba ari ijambo ryavuzwe n'umunyamabanga wa leta imbere ya kiliziya aba bagenero bifotoje amafoto menshi cyane bari kumwe na Musenyeri na ministri n'abanyapolitiki batandukanye bahagarariye ababana n'ubumuga n'abavandimwe ndetse n'inshuti ni mu gihe imodoka zigera kuri 38 zirimo 5 Toyota Hilux kawundi 5 zatwaye abageni n'abashyitsi zinyura mu mujyi wa Ntungamo zivuza amahoni
hanyuma benshi bateranira ku muhanda bibaza ibyabaye kugira ngo barebe ibi birori maze batangarira ubu bukwe budasanzwe mu ijambo rye umukwe yerekanye ko yabonye urukundo igihe yabonaga umugore we ati nagize amahirwe yo kuba uyu munsi wageze nshobora kuvuga ndashaka kubabwira ko nishimye cyane atari njye ku bwanjye ahubwo ari kubwo umugore wanjye n'abana banjye cyane kuri ba data bukwe n'abavandimwe banjye ndishimye nabonye urukundo ubwo nabonaga umugore wanjye ndashaka kubabwira umugore wanjye ntabwo nzagutererana ndashima abantu bamfashije kumurongora kumugaragara akaba rero ari ibimwe mu byatangajwe n'uyu umugabo akaba rero yaragize ati data yapfuye mu mwaka w'1999 yagiye igihe benshi muri twe batagiraga imiryango umusimbuye yarapfuye ndetse n'uwo twahezeho ngo azasimbure papa nawe arapfa bampa inshingano zo kuyobora uyu muryango w'abana barenga 20 kubona umugore byarangoye cyane kugera kwa data bukwe byanyirangoye cyane nishimiye ko babinyemereye maze nkaba aye umukwe wabo akaba rera ari ubukwe bwatangaje abatari bake uyo bwana kabale uyu rwana rwa kabara akaba ari mu kigero cy'imyaka 48 agenda kamba n'amaboko yikubera ubumuga ntaje akoresha akagare mu bihe bisanzwe akaba rera ariyo mpamvu yamenyekanye cyane muri ntungamo aho akunda kugenda ku muhanda aho abantu benshi bagenda batangarira ibyo uyu akora maze bakagenda babivugaho mu buryo butandukanye akaba yari inkuru ikomeje kugenda igaruko cyane ndetse inavugwa ku mbuga nkoranyambaga aho benshi bagiye bagira icyo babivugaho akaba yari ubutumwa bukomeje gucicikana nyuma yuko amafoto y'ubukwe akomeje kugenda agaruko ndetse abantu bakabitangaho ibitekerezo bitandukanye nk'uwitwa Crane akaba yagize ati rwose iki ni ikimenyetso cy'urukundo rudasanzwe ubu ni ubukwe bwiza abafite ubumuga barashoboye ndetse bahawe n'ijambo twishimiye ibyo rwa kabare yakoze ndetse n'umukunzi we Meddy tukaba tubifurije urugo ruhire ni mu gihe abandi bakomeje bagenda bashimira bikomeye uyu mukobwa w'uburanga wemeye guha urukundo uyu musore maze bakaba babanye aho kuri ubu ngubu rero inkuru y'urukundo rwabo ikomeje kugenda igarukaho mu binyamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga abantu bakagenda batanga arira uyu muryango mushyashya wabonetse ku itariki ya 14/2022 ubwo basezeraniraga muri ya mujyi maze abantu batandukanye bakishimira ibi birori ndetse bakagenza babagenera n'impano ngayo nguko akaba ari amakuru akomeje kugenda agarukaho cyane ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mfata uyu mwanya ngushimire ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikire uyu munsi ya video ukande kuri buti tukuru kore subscribe maze yongere mu muryango mugari w'abana twe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe turabakunda cyane.